mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza. Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka.